Urampa cyangwa nagoma? Eh? Ndaguha iki harya? Urampa? Eh? Eh? Urampa cyangwa nagoma? Nzaguha. Eh? Nzaguha. Urampa, urampa? Eh? Urampa? Yego. Eh? Ndaguha, ndaguha. Urampa? Yego, yego, yego. Okay. Urampa? Ndaguha. What's up, what's up, what's up, my people? Reka nizere ko mumeze fresh. Reka banze nshimire buri muntu wese udukurikira, cyane cyane umuntu wakoze subscribe, ku muntu uduha views. Imana ijye imuha umugisha, ntiyakira udutima twinshi cyane. We love you, we love you, we love you. Uyu munsi rero ngiye gukorera prank umuntu bita Larissa. Sinzi kabisa, sinzi ukuntu biri bugende, gusa iyi prank iraba ari prank yabayeho ya mbere ya danger mu mateka ya prank zose zikinwa mu Rwanda. Ntago ndi kukubeshya. Umfashe kugira ngo utangire iyi video urinde uyirangiza. Ariko nyine nk'abantu banjye, mwebwe mugomba kuba mubizi. Ngiye kuyimukorera, we ntago araba abizi, ariko mwebwe mugomba kuba mugize ute? Mubizi. Niyo mpamvu tugiye gutangirana iyi video twitegura, dutegura prank yacu, imyambaro ukuntu turaba twambaye n'uburyo turi bubigenze. Mbere na mbere reka mbanze ngire ute? Reka mbanze nkuremo iyi ngofero kugira ngo buri kintu cyose ndi bukore muze kubasha kukibona. Turaza kwifashisha ibintu bigera muri bitatu. Turifashisha akaboro, akaboro murakabona ni akamasike. Turaza kwifashisha n'iyi black mask, iyi ni mask do oh! Hahandi nyine, hahandi umuntu atamenya ngo uyu muntu ninde. Do, ntabwo yamenya ngo uyu ninde. Noneho turaza kwifashisha n'ikintu bita icyuma nyine tu, icyuma kugira ngo uri kumva noneho nimushyiraho inkota ahita avuga ati "Ndapfuye." Ubwo rero ngiye gukora iki? Ngiye guhita nambara njye ibintu byose mba ngira ngo mbibereke nk'abantu banjye, kugira ngo mutazavuga ati ngiye mba nagize ute, mba nanabatuburiye. Ariko namwe muri comment mushyiremo nimba koko naba ngaragara atari bumenye, sibyo se? Ubwo ndahita nkubitaho n'iyi masike yanjye yindi. Ubwo muri comment muri bumbwire ukuntu umeze. Yego, ubwo ngubwo nizere ko muri kumbona. Icyuma ndagifite. Icyuma ndagifite, murabona ko meze fresh kandi ntabwo wapfa kumenya yuko ari njyewe. Ikintu kigiye gukurikiraho ni ikihe? Ngiye guhindura ijwi ku buryo nyine ataza kumenya ngo wagwan, ngo ndajya mvuga ati se ukuntu ngiye kujya mvuga. Noneho uri kumva ko ijwi ryagize ute? Ryahindutse. Yego, ndavuga ati we sha. Ukuntu rero prank yacu igiye kugenda ubu ngubu, ngiye kuyita agiye kumanuka ahantu araba avuye ku muhanda, noneho nanjye ndagenda mpite bamufatira. Gahunda ihari rero ni iyi ngiyi: ngiye kumubwira, ngiye kureba yuko umuntu aramutse amufatiye ahantu ari nk'umugizi wa nabi, akamubwira yuko ari buze kumuha kuri punani nyine, cyangwa se ari buze kumuha ku mupuri, ari bumuhe. Ubwo ngiye rero, ngiye kureba yuko ari bumuhe umupuri. Ubwo ndamufata nyine mubwira ati "Urampa cyangwa naguma?" Turebe nyine uko biri buze kugenda. Stay tuned, tugiye kubana ya gahunda ikurikiyeho rero ubu ngubu ni uguhindura ijwi. We sha, uyu munsi urampa? Gahunda ikurikiyeho ni uguhindura ijwi rero. Akayira anyuramo ataha turakazi, gusa umbabarire nabona iyo kamera, nabona iyo kamera rwose. Ubundi ngiye kuko enter the action, enter the mission. Ye, ahubwo iri jwi ryanjye rero ngomba kurihindura. Yewe we sha, petit yangu, petit yangu, eh eh, yeah, enter the action. Rero ubwo twagiye, turamutegera ahantu anyura, ariko kamera umbabarire ntayibone, sibyo? Ariko shaka ukuntu umeze biteye ubwoba, mfite ubwoba pe. Reba nanjye ukuntu umeze, ubwo nabatera ubwoba. Eh? Twagiye, okay. Kamerama, uri kumureba? Dore nguriya araje, ariko ntambone, umbabarire ntambone, sibyo? Umbabarire ntambone. Uri kumubona? Reba ririya gare, ririya gare uri kuribona? Uri kuribona? Dore nguriya, umbabarire ntambone, ntambone. Dore nguriya, nguriya, nguriya. Tayari rero ngiye kumufata. Twagiye. Nizere ko atari kukubona, kamerama, nizere ko atari kukubona. Uri kukabona? Dore kariya, uri kumubona? Dore nguriya, uri kureba uriya munyegare nguriya muri telefone? Uri kumubona? Uri kumubona? Uri kumubona? Uri kumubona? Yego, umureke arenge, umureke arenge, umureke arenge. Hagarara hose, nawe uri kwihuta. Hano ndahita mufata kabisa, hano ndamufata. Uri kumubona? Hano ndahita mufata tu. Hano nizere ko atari kukubona, kamerama, nizere ko atari kukubona. Uri kukabona? Dore kariya, uri kumubona? Dore nguriya, uri kureba uriya munyegare nguriya muri telefone? Uri kumubona? Uri kumubona? Uri kumubona? Uri kumubona? Yego, umureke arenge, umureke arenge. Kamerama nambone. Dore nguwo, nguwo aratambutse. Ndakwica, nkwice. Egera hano, egera hano se, egera hano cyangwa nkwice. Nyegera, nyegera, babanza umfate gutya. Mobera, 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 fata n'amaboko cyane cyangwa nkwice. Ubu ngubu uri kumva? Reba imbere, reba imbere, reba imbere, windeba. Eh? Imbere hariya, reba imbere hariya, reba, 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 yihuta, manuka, manuka, manuka. Uribeshya ukansigaho n'intambwe imwe ndahita nkwica. Manuka, hagarara. Uribeshya ukavuga ndahita nkwica. Komeza, manuka, manuka se, manuka, wikwihuta, genda gake gake, manuka. Uribeshya ukavuga ndahita nkwica, uribeshya ndahita nkwica. Eh eh, ndashaka yuko nitugera hariya hepfo, urabona rwo abantu bari kubibona, hari abantu uri kubona, uhite wambura imyenda yose, imyenda yose, manuka aho hariya nta nzira ihari, manuka, manuka, manuka. Wibeshya ukiruka ndahita nkurangiza. Manuka, tambuka, tambuka aho ngaho, tambuka, ngwino hano, ngwino hano, nyura hano se, zamuka, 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 zamuka. Wibeshye, wibeshye, wiruke. Zamuka, tambika, tambika, tambika. Icara, ngwino hano, ngwino hano, icara hariya, icara hano, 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 aho. Yego, aho, aho. Gira vuba. Kuramo, kuramo. Kuramo. Eh? Ndaguha iki harya? Urama? Eh? Eh? Urama cyangwa ntago? Nzaguha. Eh? Nzaguha. Urama, urama? Eh? Ndaguha. Urama? Yego. Eh? Ndaguha, ndaguha, ndaguha. Urama? Yego, yego, yego. Okay. Urama? Urama, urama? Wawe nyambura, we nyambura. Mbese urama nakwambaye wa gicucu? Kamanze sha rero. Kamanze mwereke sha. Urama na urama sha, urama sha. Ndagupurakinze pe. Prank! Akira mikoro, urabyumva ute se mwana kuba nkwemeye? Bagira ngo niyumve gute? Akira mfasha nambare. Ndakwemeye, ariko se nta n'uturira? Nta n'uturira mwana? Namenya gukina movie cyangwa? Shabyihorera, umutima uri mu nnyo. Eh, murya inani. Shabyihorera. My prank was Ariko reka nkubwire. Yes. Uri kureba ibintu utangiye. Uri kureba ibintu utangiye. Reka nkwihorere. Yajya jya kameramani ntiwigeze umubona. Nawe arahari. Ibyo bikamera nabi nabimena. So, Yesu we, sha, reka nkubwire, ariko ibintu byo gushimuta ntabwo ari sawa. Oh, thank you ku muntu wese wakurikiye prank kuva itangiye kugeza irangiye. We love you so much.